Zaburi igice cya mbere. Hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, ntiyicarane n'abakobanyi, ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira, kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro. Uwo azahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, cyera imbuto zacyo igihe cyacyo, ibibabi byacyo ntibyuma. Icyo akora cyose kizamubera cyiza. Ababi ntibamera batyo, ahubwo bahwana n'umurama utumurwa n'umuyaga. Nicyo gituma ababi bazatsindwa ku munsi w'amateka, n'abanyabyaha bazatsindirirwa mu iteraniro ry'abakiranutsi, kuko Uwiteka azi inzira y'abakiranutsi, ariko inzira y'ababi izarimbuka. Zaburi igice cya kabiri. Ni iki gitumye abanyamahanga bagira imidugararo, n'amoko yatekereje iby'ubusa? Abami bo mu isi biteguye kurwana, kandi abatware bagiriye inama Uwiteka n'uwo yasize, bati: "Reka ducagagure ibyo batubohesheje, tujugunye kure ingoyi batubohesheje." Ihora yicaye mu ijuru izabaseka, Umwami Imana izabakuba, maze izababwirana umujinya, ibatinyishishe uburakari bwayo bwinshi, iti: "Ni jye wimikiye umwami wanjye kuri Siyoni, umusozi wanjye wera." Ndavuga rya tegeko Uwiteka yarambwiye ati: "Uri umwana wanjye, uyu munsi ndakubyaye. Nsaba, nzaguha amahanga ngo abe umwandu wawe, n'abo ku mpera y'isi ngo ubatware. Uzabavunaguza inkoni y'icyuma, uzabamenagura nk'ikibumbano. Noneho mwa bami mwe, mugire ubwenge, mwa bacamanza mwe z'abo mu isi, mwemere kwiga. Mukorere Uwiteka mutinya, munezerwe muhinde imishitsi. Musome urya mwana kugira ngo atarakara, mukarimbukira mu nzira, kuko umujinya ukongezwa vuba. Hahirwa abamuhungiraho bose." Zaburi igice cya gatatu. Uwiteka, erega abanzi banjye baragwiriye, abangomeye ni benshi. Benshi baramvuga bati: "Nta gakiza afite ku Mana." Ariko wowe Uwiteka uri ingabo inkingira, uri icyubahiro cyanjye, ni wowe ushyira hejuru umutwe wanjye. Ijwi ryanjye ritakira Uwiteka, nawe akansubiza ari ku musozi we wera. Nararyamaga ngasinzira, ngakanguka, kuko Uwiteka ari we ujya andamira. Sinzatinya abantu inzovu nyinshi bangoteye impande zose kugira ngo bantere. Uwiteka haguruka, Mana yanjye nkiza, kuko wakubise abanzi banjye bose ku gisendabageni, waciye amenyo y'abanyabyaha. Agakiza kabonerwa mu Uwiteka, umugisha. Utanga ube ku bantu bawe. Amen. Mana, gukiranuka kwanjye guturukaho, unsubize kuko ngutakiye. Warambohoye ubwo nari mfite umubabaro. Mbabarira wumve gusenga kwanjye. Bana b'abantu, muzageza he guhindura icyubahiro cyanjye igisuzuguriro? Muzageza he gukunda ibitagira umumaro no gukurikiza ibinyoma? Ariko mumenye yuko Uwiteka yirobanuriye umukunzi we. Uwiteka azanyumva uko mutakiye. Mugire impuhwe zo gukora icyaha muri ku mariri yanyu, mwibwirire mu mutima mucecetse, mutambe ibitambo mukiranutse, kandi mwiringire Uwiteka. Hariho benshi babaza bati: "Ninde uzatwereka ibitunezeza?" Uwiteka utuvushishiriza umucyo mu maso hawe, ushize ibyishimo mu mutima wanjye biruta ibyo ku burumbuke bw'amasaka na vino. Nzajya ndyama nsinzire niziguye, kuko ari wowe wenyine Uwiteka umpa kuba amahoro. Zaburi igice cya 5. Uwiteka, tegera ugutwi amagambo yanjye, ita ku byo nibwira. Mwami wanjye, Mana yanjye, tyariza ugutwi ijwi ryanjye gutakira, kuko ari wowe nsenga. Uwiteka, mu gitondo uzajya wumva ijwi ryanjye, mu gitondo nzajya nerekeza gusenga kwanjye kuri wowe, mbe maso ntegereje, kuko utari Imana y'intambirakibi, umunyangeso mbi ntazaba iwawe, abibone ntibazahagarara mu maso yawe. Wanga inkozi z'ibibi zose, uzarimbura abanyabinyoma. Uwiteka yanga urunuka umwicanyi n'umuriganya, ariko njyeweho nzazanwa n'imbabazi zawe nyinshi mu nzu yawe, kuko nkubashye. Nzikubita hasi nsenge nerekeye urusengero rwawe rwera. Uwiteka, kubwo gukiranuka kwawe ujye unyobora, kuko banyubikiye. Umparurire inzira y'aho nyura, kuko ari nta murava uri mu kanwa kabo, imitima yabo n'igomwa risa, umuhogo wabo ni imvi irangaye. Bashesheje indi. Zaburi igice cya 5. Uwiteka, tegera ugutwi amagambo yanjye, ita ku byo nibwira. Mwami wanjye, Mana yanjye, tyariza ugutwi ijwi ryanjye ngutakira, kuko ari wowe nsenga. Uwiteka, mu gitondo uzajya wumva ijwi ryanjye, mu gitondo nzajya nerekeza gusenga kwanjye kuri wowe, mbe maso ntegereje, kuko utari Imana y'intambirakibi, umunyangeso mbi ntazaba iwawe, abibone ntibazahagarara mu maso yawe. Wanga inkozi z'ibibi zose, uzarimbura umunyabinyoma. Uwiteka yanga urunuka umwicanyi n'umuriganya, ariko njyeweho nzazanwa n'imbabazi zawe nyinshi mu nzu yawe, kuko nkubashye. Nzikubita hasi nsenge nerekeye urusengero rwawe rwera. Uwiteka, kubwo gukiranuka kwawe ujye unyobora, kuko banyubikiye. Umparurire inzira yawe aho nyura, kuko ari nta murava uri mu kanwa kabo, imitima yabo ni igomwa risa. Umuhogo wabo ni imva irangaye, basheshesha indimi zabo. Mana, ubagire uko ugira abanyabyaha, imigambi yabo ibatere kugwa, ibicumuro byabo byinshi bibatere kubirukana, kuko bakugomeye. Nibwo abaguhungiraho bazishima, ibyishimo bizabateza amajwi hejuru iteka, kuko ubarinda, kandi abakunda izina ryawe bazakwishimira, kuko uzaha umukiranutsi umugisha. Uwiteka, uzamugotesha urukundo nk'ingabo. Zaburi ya 6. Uwiteka, ntuncyahishe umujinya wawe, kandi ntumpanishe uburakari bwawe bwotsa. Uwiteka, mbabarira kuko numiranye. Uwiteka, nkiriza kuko amagufa yanjye ahinda imishitsi, umutima wanjye nawo uhagaze cyane. Nawe Uwiteka, uzageza he kubikundira? Uwiteka, garuka utabare umutima wanjye, unkize kubw'imbabazi zawe, kuko upfuye atakikwibuka. Ninde uzagushimira ikuzimu? Kuniha kurandambiye. Uko ijoro rije, ntotesha uburiri bwanjye amarira, uburiri bwanjye nyabuminjiraho, mu maso yanjye hananurwa n'umubabaro, hashajishijwe n'abantera bose. Mwa nkozi z'ibibi mwe, nimuve aho ndi, kuko Uwiteka yumvise kurira kwanjye, Uwiteka yumvise kwinginga kwanjye, Uwiteka azemera gusenga kwanjye. Abanzi banjye bose bazamwara bagire ubwoba bwinshi, bazasubizwa inyuma, ikimwaro kizabatungura.